Nakubera iki wahisemo kugana Teka TV ngo babe bagukorera ibijyanye no kurya? Teka TV nabonye ikiganiro cyabo kuri YouTube, kuri account yabo, hanyuma ngerageza ibyo batetse. Mu by'ukuri ni ibintu bidasanzwe. Ubundi abandi iyo batetse bashyiramo n'ibikabyo, ariko bakoze ibintu by'ukuri bisanzwe byo mu buzima busanzwe. Nta kintu cyo kubashyiraho kirimo na kimwe. Thank you.
nkuko mwabibonye etape ya mbere twakoze ni ukubaga inkoko tukashyushya amazi twawishyuje amazi neza arabira hanyuma turayipfura tuyipfura ubwoya hanyuma turayitunganya neza dukuramo ibyo mu nda tumaze kuyitunganya ubu tugeze aho duteka ibirayi tetse ibirayi mu gihe dutegereje ko tubanza gutunganya ibirungo by'inkoko tugatunganya n'inkoko neza kugira ngo tuze kuyotsa nta gihunga ubu rero tugiye kubanza dukarange ibirayi nk'uko mubibona kugira ngo nabyo tuze kujya ubwo inkoko irabishya dutangire kurya ibiryo byose bigishyushye ibi birayi uko mubibona turaza kubereka icyo tuza kubikorera mu mwanya uri imbere Iyi ni gahunda ya Teka TV dufite twatangiye yo kujya duteka ku dutekeye ahantu nyaburanga tukaza ahantu kuri plage tukaza ahantu hatuje ahantu hameze neza tugateka tugakora agafunguro keza karyoshye nkuko mubibona rero nazanye madamu nzana n'umwana wanjye kugira ngo tuze dutembere ariko nanone duteke turye neza dutangire turangize weekend neza kandi tuzatangira twumva tumeze neza twararuhutse bihagije madamu yabyishimiye n'umwana yishimye urabona ko ni ibintu bidasanzwe twararicya n'undi wese ubyifuza ko yajya dutumira tukaza tukamutekera tukajyana ahantu kubirwa tukajyana ahantu ku mazi tukajyana mu misozi ahantu heza hose hashoboka tukabatekera ibiryo bidasanzwe ubu rero ngiye kubokereza inkoko nibirayi turye tunezerwe hanyuma tuzatangira icyumweru tumeze neza bisaba iki kugira ngo umuntu abashe nawe kuba joininga nyine umumuza n'ahantu nkaheza gutya ameze gutya harya inkoko imeze neza yokeje kiri fresh nibirayi cyane tujye turya ahantu wenda mu kabari imwe na rimwe hari amakomandi menshi nibi nakorwe neza ariko hano mba mbona ari ukwita ku muntu umwe cyangwa babiri bisaba iki kugira ngo umuntu aba joininga ikintu bisaba nta kindi no kwandika kuri nimero nkuko mwayibonye hari nimero iri kuri kuri ku rubuga rwacu kuri channel yacu hasi ushobora kuduhamagara ukadusaba ko twagutembereza ibyo biroroshye turagusubiza tukagutegurira urugendo ndetse niyo hari izindi ngendo turimo dutegura uratubaza tukumva ko dushobora kugushyira mu mubare wa za attending kuko hari umbantu bakenera gutembera ari group akavuga ati ngewe n'umudamu wanjye cyangwa se ngewe na sheri wanjye turashaka gusohoka tukajya ahantu tukotsa tukarara mu ihema tukaruba amafi tukayotsa tukayarya donc tugakora weekend yose iyo ni private tour dushobora gutegurira umuntu ariko no muntu ushaka kujoininga group ashobora kujya duhamagara kuko hari ama group tujya dutegura abantu baba bakeneye guhura n'abandi bagasangira hari igihe tuyategura umuntu ubishaka wese yajya duhamagara tukamuha gahunda Yes iyo ni Teka TV show nkuko muri musanzwe muyibona ibera mu gikoni iwacu mu rugo namwe muka tubafatikanya mugateka ibyo tubigisha guteka neza gutegura ifunguro ryo mu rugo ariko iki ni ikindi gice nyono cyo gusohoka hanze ukajya kwinjoyinga tukagufasha kwinjoyinga mu buryo bw'imirire n'ahantu heza nyine mu buryo byose rero nibindi ukeneye kumenya kuri ibyo ni nimero iri hasi kuri YouTube channel yacu Teka TV show kuri description urahabona hasi ya video urahita ubona nimero ebyiri ziriho watwandikira cyangwa duhamagara kugira ngo booking kugira ngo ubutaha nawe tube turi kumwe okay reka turebe noneho etape yindi nyuma yuko Gustave ari kudutegura ibirayi ahantu heza ku mazi kuri plage ahantu hari akayaga ndetse madamu yicaye mu gahema araryamye ari kuruhuka ategereje ko inkoko nziza iri bushye akayirya akaruhuka mu mutwe ndetse n'umwana ubu hagiye gukurikiraho nono ubu ibindi bikurikira abakotsi inkoko n'ibindi mukurikire nimuje kure iyi video muyire birangire muraryoherwa ndabizi ko namwe muzahitamo namwe mukaza mukatujoininga